Bite se, bro? Sha, ntari bitu. Sha, ewa, ndabona umeze neza ariko tu. Wese ubaye iki? Sha, ibintu by'i Kigali, mwana, birimo biragenda byanga byanga, ndagaswi byanga. Ariko Ewa, si uri numve ngo ujya kuvuga ngo ibintu bisa nkaho biranga, umuntu agiye gusubira epfira mu cyaro, wallahi. Mu cyaro se gukora iki? Nta channel ufite hano iguhereza amafaranga? Nose urambwira ngo, mwana, urambwira ngo muri Kigali turabamo dukora iki? Gute se kandi? Nose kamubaza, ufite channel yawe, nanjye mfite iyanjye. None? N'abantu bareba izi video zacu, byibuze nta nubwo baduhereza subscribe. Ubwo se urumva turi mu mujyi dukoramo iki? Twisubire mu cyaro tujye guhinga ibigori n'ubundi, dore iki gihe ni igihe cy'ihinga ry'ibigori. None se urumva wakora iki, mwana? Ntacyo. Urumva Nta ushaka ko kintu dusubira mu wakora cyaro? habe na kimwe. Ndambwira Ushaka ko ikintu dusubira mu twakora. cyaro se? Mbwira. Mu cyaro hapi nzasazira. Ndambwira ikintu kimwe cyonyine twakora kugira ngo tudasubira mu cyaro. Kuri ibyawe nyine bikureba, njyewe. Sha, waretse mwana, waretse ko abantu bamenyereye, waretse. Ubuse ziriya subscribe mfite nazishimiye, nazishimiye. Gusa iyo umuntu None si arebye video izawe. yanjye ntakande subscribe, urumva ibyo? Nyine ujya ubabwira Ahubwo abantu bandi uri gatoya, subscribe. mwana, uri gato. Ugere. Ntabwo ngende gakuru, ntabwo uzi ibintu bibera muri Kigali, we ntabwo ubizi, ntabyizi. Wamenya gute se aho ukora rimwe, kabiri, nta muntu uguhereza subscribe, kandi wauploadinga buri munsi? Basi mwakanze subscribe mwabantu, ubundi tugakomeza nyuma ibintu bimeze neza, sibyo? Umva. Please, please subscribe. Umukandire subscribe. Like, Urumva AI. share, ubundi dukomeze. Bagukandire, mwana. Sibyo se, bra? Bagukandire nyine, nibyo ushaka, ntabwo. Bambwira. Mukore subscribe. Ntari Iki ni mwana. igicucu. Ntari.